Mana, uzi ko Bikira Mariya twari Ako si matoro, ubundi nka ninde wakuntesha? Njyewe nta ndi mu rwego Oya rwe nawe. rwose, ni wowe, ni wowe, ntabwo Turakuzi nayobye. hano Ni muri wowe, ni wowe karitsiye. twari duturanye. Turakuzi hano muri Ni wowe, ni wowe, karitsiye, sha. gusabiriza kuri ibyo minwa ya hano cyangwa ufite n'uruzi, ndanatinyuka, nta n'isoni. Ngo winjiriye hariya, uzi ibyo urahari, barakwizera. Baranyizeye. Ubundi wagiye ubiba nyine, ugakoresha système, natwe tukishingira akabari, ubona bitavamo. Oya, uzongera kunyinisha Nyine ubu mabanga nyine. Ndagufite, ndakwishe, birarangiye. Umva, twumvikane nyine. Ariko uyu munyenga nawe uriye ntabwo byavamo. Umva. Niyo usigaye utanga kariba aho bwinjira abantu. Ampaye nka data, akira nshiramo ikiro cy'umuceri. Ntagashya ni ukuri da. Byagenze gute se? Inyungu y'100,000 ku kwezi. 100? Warakoze, mwana wanjye. Ubu ngubu ukwezi gutangemo gushaka 200 yose. Twaye neza rata. Kwemeza ma. Ibyo nibyo mba nshaka, muhungu wanjye, komerezaho. Gusabiriza nkawe kuko tutabeshyanye, ngambwira, wangeza kuki? Ngiye gutunganya imitungo, sibyo? Nzagutumire uze duhite tuyisasira.